Kumanure ndaguhituro ntuzigera utumushumba ntuzigera ureka umushumba ubundi no kuvuga ngo umutambyi yumuvuyeho ubugomba kumwara byanze bikunze ndataka kukwirutsa kakano uwitwa Scovia yavuze ngo ari kubundi ayinjira kuri rugaryi reka ngire ka mavuta atandukanye yego reka ngire ka ya mavuta na muntu yego talaba ya sando ya sika ya sope akari kimyaka itatu imvura na imvura yongeye kubyo agaciro kiki ka mavuta yego No, no, the pen. Kumanure ndaguhituro. Ntuzigera utumushumba, ntuzigera ureka umushumba. Yego rata. Ubundi no kuvuga ngo umutambyi yumuvuyeho, ubugomba kumwara byanze bikunze. Ndataka kukwirutsa kakano. Uwitwa Scovia yavuze ngo ari kubundi ayinjira kuri rugaryi. Reka ngire ka mavuta atandukanye. Yego rata. Yego. Reka ngire ka ya mavuta na muntu cyo. Yego talaba ya sando ya sika ya sope. Akari kimyaka itatu imvura na imvura yongeye kubyo. Yego. Yego. Agaciro kiki Yego. No no the penedras. Anyway sima eregras. Habundi hari ubwoko butamenyerwa hari nyamitari. Nibyo. Yego. Icyama bahanuzi ubwacu tukisobanukirwa. Yego. Tukamenya kimana tuhamagaye. Tukamenya kimana avuganye na. Yes. Eletando my dra. Twa turashaka guha abantu b'Imana ijambo ritari pirate. Bana abantu b'Imana bararushye abantu b'Imana bakeneye kuruhuka. Abantu b'Imana batubure n'abahanuzi ariko duzanye ijambo ry'ihindura ubuzima. Haleluya hare ndafashijwe cyane ndafashijwe. Ani shimwe. Lebo kitamando yasire. Shato kidamando yasika. Ha nubwo bimeze gutsa. Ariko hari ubutabazi Imana izanye ku buzima bwanyu abivuze ngo itsi ijambo ravuze ngo nuko Ezati yari 37 haravuze ngo yasanze ndi mu nzozi ndyamye ngo hanyuma bisohorera ndi mu mwuka nganambagiza mu kibaya kirimo amagufwa yumye arambwira ngo yewe mwana w'umuntu mbese aya magufwa yakongera kubaho aramubwira ngo ni wowe ubizi aramubwira ngo yewe wazatiye lebo kitamando yasika aramubwira ngo hanura ndekumva lebo ne kitamando yasika reka lebo ne tayi ndimo ndahanurira ubuzima bwawe bugiye guca icyo gicuku kigiye kurangira amahoro y'imana bene data nshuti musaraba reka nkubwire ngo wowe ni kigali news tv uri kumwe na samu imana cyangwa se sami reka nkubwire ngo wakoze subscribe imana ikomeze kuguha umugisha mwinshi reka nkubwire ngo nawe utarakora subscribe fata isegonda rimwe utekereze kigali news tv cyangwa kenten tv uyu musa none uraza kugenda umenya ibyiza bikuri kuri kigali news tv nababwiye ko nzajya ngenda mbazanira abatumirwa batandukanye uyu musa none reka nakira abantu bari mu Rwanda mu mujyi wa Kigali ndetse mu nyengero z'umujyi ndavuga amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'iburengera bwaryo reka nibwira abarundi badukurikirana umunsi kundi ndabakunda cyane komete zanyu ndazikunda nibwirira abagande abakongomani ndetse Tanzania Kenya ndetse n'ibindi bihugu biri muri Afrika mbabwire ngo Imana ikomeze umugisha reka nakira abantu bari muri diaspora ndavuga Canada America Australia Finland Ireland ndetse Ubushinwa Ubuhinde ndetse n'ibindi bihugu byose abantu bari burayi mwese mbahaye ikazi turi kumwe n'abamwe bakoze b'Imana bari gukoreshwa iby'ubutware ndetse nange ngarutse nubwo ndi umunyamakuru ariko uyu munsi tugiye kuganira ijambo ry'Imana kugira ngo tuze kwinjira mu kiganiro cy'uyu munsi tubana n'abakozi b'Imana amahoro amahoro y'Imana bize neza turaho turashimira ariko se na ndabona umeze fresh cyane rwose Niki kintu abantu bagukumbuye cyabakubonye kuri kamera za Kigali News TV niki noneho uzanye kugira ngo babwire Mvanya amagambo menshi cyane ariko icyo nababwira cyambere ndabakunda kandi mbafite ku mutima bafite ku mutima cyane mbaho abantu baragukunze nanjye ndabakunda muri comment yo banditse aravuga ati kabisa uyu muhungu turamwemera yemi Imana ishimwe nanjye ndabakunda kandi wemera umwana wa kangaka ndabasengera njewe njye ndi umwana wa kabiri uri umwana wa kabiri mu rugo mama arahari na papa mama niwe uhari papa nawe suza mama none mama ndamusuhuza hari hose mama ndagukunda ariko buriya ari ukubura mama ndetse na papa waburanda nabura papa wabura papa mu magasiga byiza cyane reka twakire undi mugabo hano ubu umeze nk'uri kumedita agenda kurura ibintu bikomeye muri we benshi bamaze kumumenya ku macana atandukanye reka tumwakire n'umwe mu ba revera cyangwa mu bakozi b'imana ama prophet tumwakire turakwakira yego ni revera pastoro Florie cyangwa se prophet Florie nkaba nishimiye kubana namwe abantu mu nkurikiranye kuri uyu munsi kuri isaha hano uyu munota rero
turi kumwe kandi nkaba nishimiye kuba nkoranye ikiganiro na bene data kuko ni byiza cyane ariko Florie yego uri mu mavuta ndi mu mavuta akomeye cyane kuko Imana yarampamagaye abashumba twebwe tuba turi mu mavuta yo hejuru y'ubwami n'ubutambyi yes ariko amavuta ashobora kuza mu byiciro bingahe amavuta se uyu muhanuzi umutambyi muvuga butumwa sinzi niba ari n'umuhevera n'amazi byicuro ngewe iyo uvuze amavuta ubundi uhereye uhera kuri mwarimu ukagenda kuri pasteur ukajya kuri bishop ukajya kuri prophet ukajya kuwo bita apotre niwe wanyuma n'intumwa yanyu nge ndi revera pastor uri revera pastor ubu umuntu wamushingira njewe ndashingira nkabatize ahubwo nawe nagenda tete umukobwa niyumva mukunze bagahurira mu nzira biraterwa n'ibyo akunda niba akunda nyashi areba bafite nyashi niba ntaza kunda ibintu bya nyashi ni pasteur ibyo bintu koko birakwire impamvu iki kintu bita nyashi muri ibi bihe kireze hose ari umusaza aragikeneye ari umusore aragikeneye ari umukobwa aragikeneye n'abana bavuga ngo nyashi bose ngo nyashi aho unyuze hose nyashi utayifite mbese sinzi uko azamera ariko turi gusenga kugira ngo ibinyabuzima by'ubumana byose bigende bigira agaciro ku isi cyangwa mu gihugu ariko si pasteur ari umuntu koko ufite nyashi n'umukobwa udafite nyashi uyu munsi none nuwe wahitiramo uyu muhungu mbo njewe ikintu mbona pe bitewe nuko ibivugwa biba byavuzwe cyane Imana imuhu ufite nyashi ariko pasta twibwizanye kuri turi mu kiganiro tuganira mu kanya tugiye kuzana ijambo ribohora imitima y'abantu turashaka kubwira abantu bari bameze mu buzima meze nk'ubwabo ndigeze cyahanuye bari mu kiba cy'amagufa yumye tugiye kubakura muri enedras muri iki kibaya kugira ngo byibuze tubinjije ahandi hantu njyewe namaze gusobanukirwa ikintu gikomeye ni nacyo kintu kinshimishije kuba tuzanye kuri kamera turi batatu gutya buriya amavuta y'ubumwe yo mu bakozi b'Imana abakenewe ubundi njyewe ubundi hari ijambo Imana yari yampaye ndibuze kuzamukiramo nkanavugaho ariko buri wese uri hano afite icyo kuvuga njyewe rero ijambo nari nahawe ni ijambo rivuga kuri Petero na Yohana kandi Petero na Yohana bakijije ikirema ku irembo ryitwa ryiza rero bishaka kuvuga mu yandi magambo iryo jambo cyane niryo nari nzi ndi buvugeho nkari zamucyamo nk'umushumba nk'umukozi w'Imana kandi kuba turi kumwe ni byiza impano ziruzusanya kuko umwuka wera wese wose ni umwe rero bishaka kuvuga ngo rero amavuta ya Petero yagize umumaro amavuta ya Yohana agira umumaro bishaka kuvuga ngo rero none se amavuta ya Yohana na Petero icyari hejuru ikindi ni iki amavuta ya Petero yari ari hejuru kuko ne y'umutambyi kuko Petero uramuzi nyine Petero buriya yari Petero ni umuntu wabanye nande na Yesu yego none Yohana zavuteguza inzira yande ya Yesu yego ariko aya ariko zikaka kana ariko aya mavuta aratandukanye amavuta aratandukanye yego amavuta y'umuntu wabanye na Yesu nuri gutegura Yesu nuri gutegura Yesu amutegurisa inzira urumva ni ibintu bibiri bitandukanye urumva integuza ya Yesu yari Yohana yego hanyuma Petero we yabanye na Yesu ageza nubwo ahishurirwa izina Kristo ryari mu bitabo ritari rizwi abigishwa bose bariyobewe wibuke yuko Yesu yavuze ngo ariko ubundi mugira ngo ndinde hanyuma abigishwa bose birabacanga kandi bagenaye na Yesu igihe kinini hanyuma Petero bari wuhishurirwa izina Kristo ryanditse mu bitabo mu ijuru nta wundi muntu urari hishurirwa ku isi cyangwa mu gihugu uyu Petero rero yari hatari kuko we yaranibura nyigiye kimwe abwira Yesu aramubwira ati rero dore tuvanye hano ku nyanja turajyanye ariko ubundi abantu bose bagukurikira uzabahemba iki hanyuma ngo Petero arangije ngo Yesu aramubwira ngo nzaguhemba inshuro ijana ku isi cyangwa se no mu ijuru nugera nzaguha izindi bishaka kuvuga mu yandi magambo uyu Petero haleluya n'ubundi Yesu we yarazi neza ko izina rye ubundi Yesu yari yararyise urutare urutare bisobanurwa ngo amasoko y'ikuzimu nubwo yadudubize ngo ntabwo yabasha kurwanya Petero kuko Petero ameze nk'urutare hanyuma uyu Petero ni wa muntu wabanye na Yesu mu gihe cyari gikomeye abatandomene grome shayinira abane wasima igrem abana na Yesu ariko ngo birangije ngo abantu bamwe baza kumwibeshya baza kumwibeshya besho bibiliya ijambo ry'Imana irambwira ngo uyu Petero baravuga ngo nubwo Yohana twamaze kumugabira twamaze kumuca umutwe turi yongeza umuntu witwa nde
Petero. Petero. Ngo noneho Petero bibagirwa ko yavuganye na Kristo. Yego. Noneho uyu Petero ngo niwe Yesu yabwiye ngo kubera kumishuriwe ukamenya ko nitwe umwana w'inama w'Imana. Yego. Nange nzubaka itorero ryawe kuri urwo rutare. Yego. Naho amarembo y'ikuzimu yazikuka. Ibi birambira ngo nacyo zagutwara. Ariko ngo bashaka kumenyera Petero ngo abitorero barushaho kugira uti gusenga. Gusenga. Abitorero barushaho gusenga. Bagira umwete. Tandoma. Biravuze ngo yararindishijwe rebo kitamando yasika. Shato kidemando. Anga barinzi 16. Ngo bane bane. Ah biravuze ngo nuko muri ako kanya araye ari bumusore ngamwica. Imana yohereza marayika. Birakwiriye ko gutibazo cyawe Imana yohereza marayika. Urwayi bwawe birakwiriye ko Imana yohereza marayika. Haba nijoro Imana yohereze marayika. Haleluya. Imana yohereze marayika w'umurabyo ku buzima bwawe. Bibiri ravuze ngo uyu marayika hageze abarinzi nibamenye ibyabaye na Petero agira ngo abirose mu nzozi. Hari ikintu Imana igiye gukora nawe kugira ngo utimenye urabanza gushidikanya nimba koko ari wowe kibayeho. Nibi naba ngombwa ararota. Ndagira ngo nkubwire ngo aya mavuta ya Petero abari hejuru cyane. Aya mavuta ya Petero abarenze buri muntu wese mu buzima bwe akeneye Yohana azajya agendana nawe. Hari Petero hari na Yohana bahagurutse ikirema ku irembo ryitwa ryiza. Mu byakozwe ntumwe ibice bitatu ni ijambo ry'Imana riri ngo nuko bahagurutse ikirema ngo ikirema kirahaguruka. Ndajya ngo mbibutse yuko Petero yaza kuba ari wenyine byari kumugora, ariko kuko yari ari kumwe na Yohana imbaraga zarafatanyije ngo zifatanyije ikirema kirahaguruka. Bishaka kuvuga ngo muri iri vugabutumwa uko turi butatu gutya, hari abantu bagiye gukira indwara, hari abantu bagiye gukira ubumuga bwabo, hari abantu bagiye kubohoka kubera yuko imbaraga z'ubutatu butagatifu Imana Data wa Imana mwana, Imana mwuka wera ziri kumwe natwe. Uyu mwuka wera w'Imana uri kumwe natwe. Hari Imana yacu tugire neza. Imana ishimwe. Oya biravuze ngo nuko Petero na Yohana bitegereza Yesu. Baramubwira ngo ko dutaye ibyacu tugagurukurikira. Ubundi uzaduhemba iki? Yesu aravuga ngo mukiri mwese nzabakubira ishirijana. Taya kire mando yasika. Ikiruti bindi. Reboye ne taya mando yasire. Nzabaho ubugingo biravuze ngo bageze ku irembo Yesu abakubira ishirijana abakubita ubutware ngo iki kirema kirabatumbira. Baravuga ngo nta n'ijana dufite mu bigaragara, ariko wowe duhanga amaso icyo dufite. Rebo kitamando yasika turatiguha mu izina rya Yesu Kristo. Bivuze ngo hari ikintu Imana igiye gukora. Haleluya, haleluya. Imana yatuhaye yatubwiye ngo uwo urusi kandi uremerewe. Imana imanuye igitangaza ku buzima bwawe. Imana ikoze ku kibazo cyawe. Nawe igishije inama igutabaye itagishije imiryango inama igutabaye itagishije abaturanyi inama. Imana ibikoze nk'Imana ngo nuko bakora ku kiremo. Noneho ndashaka kuvuga ku ijambo ryitwa ubugingo. Ubu bugingo buruta imyambaro, ubu bugingo buruta amafaranga, ubu bugingo buruta Kigali. Haleluya. Ubu bugingo buruta Amerika. Haleluya. Ubu buruta Australia. Igihugu cyose waba urimo. Enetando my dress. Yes, aravuga ngo mu kingorera Petero nzagukubira Enestai, nzagukubira inshuro Enestai drome head. Ndashaka kukubwira ku gaciro kitwa ubugingo. Haleluya, haleluya. Ubugingo do brim ni grome shine dra. Imana ikubwira ijambo siko na nyoko batakubwira. Imana ikubwira ijambo mwene wanyu atakubwira. Reka nkubwire ko hari uburaza avuze ko yacu. Reka nkubwire kugeze kwa mana barakubwira ngo uzabe ugeze kwa mana kurongorwa biremera. Ugeze kwa mana ubona agaci enetanda maisha. Ere sika hari jambo ringira ngo enetide kota ije mwase ibyako enedro. Ere seku enedra ijambo ry'Imana riri mukuva. Ngo ije mwase ngurukiye umusozi kirahagije. Imana ihimbazwe. Denoma. Haleluya. Mana ndagushimye cyane. Rero bishaka kuvuga ngo hari igihe umuntu azenguruka igihe kinini. Hari igihe umuntu azenguruka yazenguruka cyane akagenda agahura n'imiraba ikomeye. None uko agenda azenguruka agahura n'intambara zikomeye. Ariko uko ugenda uhura n'intambara Imana igenda ikurengera. Ndibuka ijambo Imana yigeze kubwira Ezekiyeli ibice bine umurongo waho wa 15 iramubwira ngo noneho rero Ezekiyeli we dore amabyi y'abantu nyagukuyeho muhaye ibisheshe by'amase y'inka azaba ari byo utekesha ibyo kurya byawe. Imana ireba Ezekiyeli ibona hari abantu b'amashyari
bakamurwanya ibona ari abantu bamuhagurukira ibona ari abantu bamunaniza reka nkubwize ukuri ntubona rugagino sa rugagino sa mwese muramaze rugagino sa imana igiye kumurengera imana ishimwe hanura niba ari umuntu imana igiye kurengera numushumba witwa rugagino sa kuri ayambaye foto kumanure ndaguhitura ntuzigera utumushumba ntuzigera ureka umushumba ubundi nukuvuga ngo umutambyi yumuvuyeho ubugomba kumwara byanze bikunze ndataka kukwibutsa kakano uwitwa Scovia yavuze ngo ari kubundi ayinjira kuri rugaryi reka ngire ka mavuta atandukanye yes yego reka ngire ka ya mavuta na muntu cyo ye ko talaba ya sando ya sika ya sope akari kimyaka itatu imvura na imvura yongeye kuko agaciro kiki ka mavuta yego no no the penedras anyway sima eregras habundi hari ubwoko butamenyerwa hari nyamitari nibyo yego icyama bahanuzi ubwacu tukisobanukirwa kamenya kimana yaduhamagaye tukamenya kimana avuganye nawe tukamenya eletando my dra twa turashaka guhabantu b'imana ishambo ritari pirate abantu b'imana bararushye abantu b'imana bakeneye kuruhuka abantu b'imana batubura n'abahanuzi ariko duzanye ishambo ry'ihindura ubuzima haleluya ndafashijwe cyane ndafashijwe kandi shimwe lebo kitamando yasire shato kidamando yasika ha nubwo bimeze gutya ariko hari ubutabazi imana izanye ku buzima bwanyu abivuze ngo itsi ijambo ravuze ngo nuko Ezekiyeli 37 haravuze ngo yasanze ndi mu nzozi ndyamye ngo hanyuma bisohorera ndi mu mwuka nganambagiza mu kibaya kirimo amagufwa yumye arambwira ngo yewe mwana w'umuntu mbese aya magufwa yakongera kubaho aramubwira ngo ni wowe ubizi aramubwira ngo yewe wazatiye lebo kitamando yasika aramubwira ngo hanura ndekumva lebo kitamando yasika reka lebo netaye ndimo ndahanurira ubuzima bwawe bugiye guca icyo gicuku kigiye kurangira ubwo buzima ugiye kubuvamo ubwo burwaye yasabukozeho ayo madeni yasarayishe biravuze ngo azatiye arahanura atando ebene reka manura ku buzima bw'umuntu mbona umaze igihe kirekirava reka manura ku buzima bw'umuntu wirukanye mu kazi namerekeza rapidement tando madoma nzanye abantu zivuga ngo nusubire mu kazi nzanye uravuga ngo ni wajya rwitwa sheri mu rugo rwawe kuko umugabo yajya gatatu saa yine asiga karasire wirukirimo nzanye abantu zivuga ngo ni wonge de bosse kadra nzanye abantu z'ikubanyarwanda abwira ngo imana ije kurangiza icyorezo Imana irangije icyorezo dobene taya bone shayi abantu bazi ko guma mu rugo izaza nayihari Imana irambwiye ngo naguma mu rugo ihari haleluya haleluya Imana irambwiye ngo dopene migre igihe abanyarwanda banyuze bake kuba mu nzu nka gereza Imana ikibasohoyemo Imana irambwiye ngo na gereza ihari dobene tando mando de kuwa Imana ije ne tando migra ije kwihesha icyubahiro numvise Imana imbwira ngo nimbwira abera b'Imana abera bakomeze gusendera ndabura haleluya tando lebo takibo ndabona marayika w'Imana mbonye umucimbere y'abanyarwanda numva Imana irambwiye ngo ikuyicura burindi ryo kuba mu nzu igihe kirekire Imana ishyizeho kuba mu mahoro niko Imana ivuze ye reka nkubwize ukuri uravuze numva ndafashijwe reka nkubwize ukuri Imana ibwira umuntu witwa Ezekiyeli ndagaruka kuri iri jambo ryitwa amabyi ubundi amabyi ni umwanda igisuzuguriro kivuye ku bantu benshi igisuzuguriro kivuye ku bakobwa benshi ndabona abakobwa bameze nk'abagumiwe babuze abagabo barimo bararira cyane bavuga batese tuzabona abagabo kubera yuko abapfumu babazengereje imyaka yabo imaze kuba 45 ameze nk'uwagumiwe uwo nawe ni umwanda yasizwe amabyi yo mu bapfumu ariko ayo mabyi bamusize agiye kumuvaho Imana ibwira Ezekiyeli iramubwira ngo Ezekiyeli we dore nkuvanye amabyi y'abantu bagusize kuko nge kuzagukoresha iby'ubutwari ugasengera imirambo y'abantu bapfuye amagufwa yaratatanye akazuka uyu mukozi w'Imana amaze kubivugaho cyane Ezekiyeli uyu nguyu Imana yari imufiteho umugambi wo kujya mwimukureho umwaku ndajya mbwira umuntu wese unyumva uhera aka kanya ubukene bwawe uwo ni umwaku w'umwanda uwo mwanda Imana ukuvanyeho ndajya nkubwire ngo ubwo burwayi bwawe urwaye munda ndetse ukumva ikibyimba cyo ku bwonko kikomerera nabi
nabi uwo ni umwanda ariko uwo mwanda w'uburwayi ntabwo kugumaho imbaraga za Petero na Yohana zahuye imbaraga za Petero na Yohana zo guhagurutsa ikirema dore ngisi siri hano ndajya nkubwiye ngo hera kakanya wowe wari ubabaye wowe wari wihute wowe wari uryamye mu bitaro wari kuvuga ngo indwara irakwica uwiteka gwaye kubaho uwiteka gwaye akugire neza wowe wari ufite amadeni wari uri gukora bikanga ariko hera kakanya hari cyo uwiteka koze mwizina Lebo kita mando ya sika Shato kida mando ya siri Rerebo ene saso Ara rebo ene saso ma Ara shato kida mando Nini kuta Rebo kita Niwa rara Nonosta Bemeda ene kuta Ndala bone tae Arabivuze imboni Timare zishu irigwa Ira mgira ngomvugane na urgwaye kase Ahara ene kuta Imani bgi abisraeli Maya ibgi Abisraeli mukuva Yesu wa ibice bitanu umurongo wa 9 haravuze ngo nona ndabakura hamaze abanyegiputa babasi ene kutamando ya haramazi imani gukuye mama haramazi imani gukuye papa haramazi imani gukuye wa musore wa mukobwa we haramazi imani gukuye hari ibintu bihega imani je guye ibitangaza bitatu hari ibintu bitatu imani koze harebo kitamando ya sika Lerebo ene sasoma bagu hindu yangije choto bagu hindu yangumusas na jambu fite ariki mani guhaya gati imbere yabanzi bawe hari ibintu byari bihenga imani henga mu atira visa atira ubucuruzi atira gucici atira amafaranga atira gukora rwubuko atira lebo kitamando ya sika azira gutambagizwa atira kuva kwa muganga atira gukira mu izina rya Yesu lebo none udace kwakira umushumba soma ijambo turisengeramo tubwira abantu kukomera ku Imana Yamanda ya sika ya bra bibutse kuri kumwe na Eredras my draw uri kumwe na Emma Enestand uri kumwe na Sam ndavuga njewe ndameta si my grave prophet Florie Florie nawe ndi turi kumwe na umuryango bibutse ko umuntu cyane kuhoka bibutse ko umuntu cyane urubya bibuka ko umuntu cyane yakaze bibutse ko umuntu cyane kubona ineza y'Imana aduhamagare kuri nomero zatu tuza kuba soma ijambo ry'Imana tusengere ijambo mfite ni ijambo riri muri Yesaya wewe wateye agatebe kurikirana neza Yesaya ibice 10 umurongo wa 27 ijambo riravuga neza ngo umutwaro baguhekesheje uzakuva ku bitugu kandi uzakurwa ku buretwa uburetwa buzamarwa no gusigwa amavuta mbonye ari abantu bagiye gusigwa amavuta muhanuzi w'Imana mbonye ari abantu bagiye gusigwa amavuta mbonye ari abantu bagiye gukurwaho umwaku mbonye ari abantu Imana igiye kugirira neza mbonye ari abantu bagiye gukira uburwayi mbonye ari abantu bagiye kwishyurirwa amadeni mbonye ari abantu Imana isize amavuta yo kugira ngo bagire igikundo ku bantu haleluya kandi uwo mutwaro baguhekesheje uzakuva ku bitugu uzakurwa ku biretwa uburetwa buzamarwa no gusigwa amavuta reka nkubwire ngo hari uburetwa bagushyize ku bitugu byawe ubwo buretwa bwari bukunanije ubwo buretwa bwari bukurwanyije ariko nk'umushumba ndaguhanura yaka kanya were aka kanya uburetwa bwari bukuriho Imana ibukuvanyeho uburetwa bwari bukuriho wa mukobwa we were aka kanya akira gakiro mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu were aka kanya uburetwa bw'ubukene wari ufite Imana ibuvanye ku buzima bwawe tugiye gusenga ariko ndajya nkubwire ngo nukuru era kakanya amabyi wari warasizwe akuvuyo ntabwo azongera kugaruka ndabwira umugore wari ugiye gusenya n'umugabo nkamubwira ngo nukuri urugo rw'Imana rarwubatse ndabwira umugabo wari ubaye nkasaze ati umutwe kubera amakeredi n'amadeni kakubwira ngo nukuri ubwo tugiye kuvuga nimero uhamagare dufate ibihe byo gusenga kuko uwiteka arakwibutse ndabwira umuntu uri gushaka visa yo kurira indege kugira ngo yurire indege ajye mu bihugu runaka akayibura ariko nkakubwira ngo nukuri urire indege akira visa mu izina rya Yesu umutwaro bagukoreshe abapfumu n'abarosi amapusi injangwe zora zigenda iwawe injangwe zora zirukanka muri iyo nzu yawe imbeba zihagenda zisobanura inyatsi ariko era kakanya umutwaro bagutekoreshe ukuvuye ku bitugu kuko uwiteka akwibutse cyane haya kotalabaye shando yasika ya sopere pere wirishegom haya tutalala bosokere Imana ikuye umwaku mu gihugu umwaku w'icyorezo Imana irawirukanye uyu mwaku mbonye Imana iwukura ku mipaka y'u Rwanda mbonye uyu mwaku Imana iwukura mu gihugu hagati Imana irambwira ngo ibyorezo ntacyo bizadutwara kuko Uwiteka yitamura akabakoze ibintu bishya haya kotalabaye shando yasika haya sopere pere wirishegom haya tutalala bosokere kubera ko imbaraga za Petero na Yohana zageze ahangaha Imana irambwiye ngo
wari urwaye wari umugaye imana imurinze kumugara he kotala baya shando yasika ya sober pere wirishegom haya tutalele bosukrere mbonye nyiri yicano imana imuzamura cyane mbonye nyiri yicano imana imugirira neza imana irambira ngo uyu mugore abaye uwigiciro ku isi uyu mugore abaye uwigiciro mu bantu imana irambira ngo nta murozi uzamushobora kuko uwiteka hari cyakore uyu mugore nyiri yicano imana ni kwimbwiye haya kotala baya shando yasika haya sober pere wirishegom iyi cyano mbonye abazungu bayiyoboka cyano mbonye abirabura bayiyoboka iyi cyano imana irambira ngo Kigali News TV imana yitayeho imana irambira ngo yari kikoze kuko witeka ashimye uyu mumama haya kotala baya shando yasika haya sober imana irambira ngo imirimo ya nyuma izaheshi ya mbere gaciro ngo imirimo ya nyuma uyu mumama agenda akora ngo yimirimo ikunezeze uwiteka nicyo gituma imana izamuye cyano ndetse n'imindi mishinga y'uyu mumama yose akora imana irambwe ngo business ize imana isigiyemo haya kotarabaye shando yasika haya sopere pere wirishegom haya tutalele bosogrere ijambo ravuga ngo kuko akunze gukiranuka ukanga ubugome nicyo gitumye imana igusize amavuta yo kwishima ikabikurutishije bagenzi bawe imana yacu tugire neza cyane ari umuririmbyi waririmbye uwitwa Teo yego aravuga ngo Echefuzo chabakwanga kibaye ipfabusa imigambi y'abana babantu siyo y'Imana bari bazi ukugiye gukorwa n'isoni barajya he kwijuru ritabaye bose babireba tuzasimana bose babireba icyubahiro cya mugabo Danieli baramwanze maze bajinama na wasengi imana bamuha inare ziratinya kandi izo ntare burya zirashonje hatamo babireba hatabarwa bareba mani shimwe reka tubahereze nomero zacu lebo kitamando ya sika ndikumve imana kandi nanone imana iri hano kandi iri kumwe natwe igitumye imana yabanye natwe nuko twaje hano hano nomero yacu ni 0783 32 21 0 0 7 8 2 21 0 3 9 9 4 0 7 9 9 7 ndavuga nayo yateri yanjye bajye bayimbaza 0 7 8 9 7 2 0 7 8 9 7 2 Shalom turi kumwe nkomeje ndi Reverend Florie murakoze nomero yanjye ni 0 7 2 8 5 3 8 9 8 nomero ya WhatsApp ninjye mukunda kubona buri munsi nzabana namwe ndetse n'abatumirwa bakozi b'Imana Yesu amugeje senga Imana sose reka dusenge uri imana kandi uracyera mana turagushimira uracyari hagurutse kirema hagurutse kirema hagurutse kirema mu izina rya Yesu mana wavuze rebo kitamando yasika hagurutse kirema atuhanuye ubuzima bw'abantu kukubera hose cyane umuntu wari umugaye ubumuga buhagarare ubumuga bumuveho mu izina rya Yesu turasenze kabakozi b'Imana bera kakanya ubwiza bw'Imana nibugere ku bantu batumva mu izina rya Yesu Shando yasika ya supere warugumiwe nabona umugabo warufite haleluya ibintu byose bimuzengurutse n'ibimuveho mu izina rya Yesu kikore ku bwoko bwawe mu izina rya Yesu gabanya umubare w'abarimbuka mu izina rya Yesu kongera umubare w'abakiri mu izina rya Yesu kandi tabara ubwoko bwawe mu izina rya Yesu kuko tuzarebone sasa mu izina rya Yesu uzavuga gukomera kwawe mu izina rya Yesu kugeza kumeruka zibi mu izina rya Yesu urakoze kubyumvisha ni mu izina rya Yesu amen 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 ciao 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 imana ibahe umugisha ya nakoze kuza yego nakagarutse yego